Igitondo cyiza kuri mwese muteze amatwi radiyo na televiziyo Tuzarutsinda TV ndetse n'Indodo TVN. Turabasuhuje mwese aho muherereye ku migabane itandukanye y'isi, twizere ko mumeze neza. Mwese mudahwema kubana natwe mu makuru tubategurira umunsi ku wundi. Tubararikira nanone mu makuru twabateguriye mu gitondo cy'uyu munsi ku itariki 43 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2026, ubwo tugenda turebera hamwe uburyo umutekano wifashe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ahakomeje kugenda hagaragara ibikorwa byinshi bya gisirikare byiyongera bihungabanya umutekano w'abaturage. Cyane cyane turaza kubitira mu misozi miremire y'Imurenge mu gace ka Minembwe, yakomeje kwibasirwa cyane n'ibitero bya drone byakoresheje leta ya Kinshasa n'abafatikanije. Mu ijoro ryari rikeye mu muhana w'Irundu waje kwibasirwa n'ibitero biremereye bya drone, biza gusenya amazu, biza kwangiza ibikorwa remezo by'abaturage, mu gihe umutekano ubundi ukomeje kugenda wifata nabi kuko ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeza kugenda bwibasira imihanda itandukanye y'Abanyamurenge yo muri Kivu y'Amajepfo, cyane cyane mu bice bya Minembwe. Ico gitero cagabwe mu muhana w'Irundu cangije byinshi, cyahungabanyije byinshi, ndetse n'ibyo dukomeje kugenda twamagana dusaba amahanga, dusaba ubutabera ku baturage b'Abanyamurenge bakomeje kugenda bashorwaho intambara ziremereye. Rero ico gitero cagabwe nijoro, kigabwa n'ubundi na coalition leta ya Kinshasa n'abafatikanije, kigambiriye gusenya, kigambiriye kwirukana abaturage b'Abanyamurenge batuye muri Kivu y'Amajepfo, aho ni Murenge n'ubundi. Rero uko niko byifashe, nuko bya bitero tumaze iminsi tubabwira yuko bikomeje kugenda bigabwa n'ingabo za leta ya Kinshasa. Ejo twababwiye yuko za Karingi yibasiriwe, yibasirwa n'ubundi n'ibitero bya Kinshasa, biza kwica abaturage, biza gusenya amazu, biza kwangiza ibyo abaturage batunze, birasa amatungo y'abaturage. Ibyo ni ibikorwa tubabwira yuko ni jenoside, ni umugambi ukomeye wateguwe n'ubundi inama coalition yombi. Mu by'ukuri murebye nk'ahantu ingabo ziri mu Karingi, ingabo zari ziri ahantu kure, bita mu Basepake, iyo kure niho ziri, niho zirindiye abaturage umutekano. Abaturage aho bari, bari za Karingi hatangira bafite inka, ndetse abamama bari batarataha, ariko abo baturage bari mu mihanda itangira, drone zikarenga abasirikare zikaza kurasa abo baturage. Ni ibyerekana yuko hariya ko bararasa igihumeka cyose kiri mu birindiro bya AFC M23 MRDP Twirwaneho. Ntibakiya barasa uwo bahanganye, ntibakiya barasa umusirikare, ni ukurasa igihumeka cyose icyo bahuye naco. Ejo bundi nabonye utunyana tw'imitavu twarashwe na drone, ibintu bibabaje, ibintu biteye agahinda, ni agahomamunwa, kuko ubwicanyi buri gukorerwa hariya n'ubwicanyi bw'indengakamere, umuntu wese atashobora kuvuga, atashobora kubwira undi ngo abyumve. Ariko mwumve yuko batabarasa si n'abantu gusa, si amazu gusa, ko bararasa igihumeka cyose, haba inkoko, haba iki, ibyo byose nibyo bizabiraswa. Kuko ndabwira ko ku munsi w'ejo bundi nabonye imitavu yarashwe na drone. Imitavu se mwavuga ngo nawe niki yakoshe? Imitavu ifite ikihe kibazo nino coalition ikomeje kugenda iyirasa? Ubundi jenoside ni ikintu gitegurwa kigashyirwa mu bikorwa, kandi jenoside ni ikintu kigambire kwica igihumeka cyose badakunze, kiri ahantu badashaka. Ni ukuvuga yuko Imurenge ntibahashaka, mu Minembwe ntibahashaka, ntibakeneye n'ibihari byose, haba umuntu, haba ikintu, haba ibintu, haba amazu, ibyo byose ni ukuvuga ngo ntibabishaka. Niyo mpamvu iyi coalition ya Gisegeti ishakisha kubirimbura no kubirandura. Rero uyu mugambi urakomeje, wa Gisegeti wo kugenda asenya, yangiza, ariko ibi byose bifite iherezo. Ibyo akora mu by'ukuri ntabwo bizagarukira aha ngaha, kuko Fande yabivuze, yaravuze ati hari igihe intambara izacurika, uyu mwanzi wadutera wawutogaho ibitero bya buri munsi, kuko mu minsi yashize mwabonaga bakavuga ati mwitegure ibitero birazamuka gutera mu Minembwe, ati intambara ntizagarukira aha ngaha, hari igihe kizagera aduyi nawe akazavuga ati mwitegure amadubu aradutera. Rero ibi Gisegeti ari gukora Ndayishimiye, byo kurimbura no kurandura, mu by'ukuri ni jenoside, ariko kandi ifite abayitambitse, ni umugambi ukomeye ufite abari kuwitambika, ufite abagabo batajyanye bakomeje kugenda baharanira uburenganzira bw'abaturage batuye mu misozi miremire y'Umurenge. Rero muri make nuko drone za kandi kwibasira umuhana w'Irundu, ibikorwa bibi bya leta ya Kinshasa birakomeje, ariko kandi kwirwanaho kurakomeje, bakomeza kugenda basenya cyangwa se bimira ibi bitero bya leta ya Kinshasa no gusenya ibirindiro bya Kinshasa n'ubundi bigambiriye gusenya abaturage, bigambiriye kumenesha abaturage. Uko niko byifashe. Reka dusimbukire n'ubundi mu burasirazuba bwa Minembwe mu gace ka Mikenke. Mu minsi yashize twababwiye yuko ingabo za Kinshasa zagabye igitero. N'ubundi zohereje drone igambiriye kwica abaturage, igambiriye kurimbura abaturage. Iyo drone iza guta network cyangwa se ita connection, sinzi uburyo nabivuga, iza kurasa ababo. Iyo drone yaje kurasa ababo, hagwa abasirikare benshi hamwe n'inkomere zose kubera muri 60. Rero ico gitero bagabye kigambiriye kwica abaturage, cyarangiza kikabayoberaho kikarasa ababo, byaciye cyane abasirikare intege bakoreraga muri Mikenke, abenshi batangira gucika bikonera mu mushasha wa za Baraka bahunga n'ubundi, kuko ibo ntibamenye inkuba yakubise uko byagenze. Baje kubona babona abasirikare benshi bari kumwe n'ababo bapfuye, abenshi bakomeretse. Rero kiriya gitero, nyuma ya kiriya gitero cyahitanye abasirikare benshi bo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa, abandi bakoraga mu gace ka Mikenke byaje kubaca intege, barahunga bikondera mu mushasha. Ni ukuvuga yuko bakomeje kugenda bahunga, abandi bacika kubera ihahamuka n'ubundi ry'iriya drone yabakozemo. Mwumve abasirikare bize igisirikare, bafite igisirikare, bahunga kubw'igitero kimwe cya drone cyabo ndetse cyabayobeyeho. Ariko mwibaze ibiriya bitero, nka kiriya gitero bagabye mu Mikenke kigahitana abasirikare ba FARDC, biriya nibyo bihoraho, nibyo bidasiba barasa mu baturage. Bigaragara yuko ni ibitero bifite imbaraga ziri ku rwego rwo hejuru. Igitero kimwe bari bagambiye n'ubundi gutuma ku baturage kikaza kuyoba, kikaza kurasa ababo, bakaza kuhasiga ubuzima, abenshi batangira guhunga muri bo. Ariko mwibaze ko bene kiriya gitero nyine cyabagabweho kikaba cyagituma abasirikare bahunga bacika igisirikare, nibyo bihora ku baturage b'Abanyamurenge, nibyo biri hejuru y'abaturage b'Abanyamurenge mu Minembwe, nibyo bihora byica abaturage, nibyo bihora birasa abaturage. Murumva ko Imurenge n'ubundi abaturage b'Abanyamurenge nabo babuze uko bagira, ibo ntawe bafite bahungira, ariko ni abantu bahuye n'intambara zikomeye. Niyo mpamvu Umunyamurenge wese aho ari akwiriye kwamagana uyu mugambi, nk'uko mu bihugu byinshi bagiye bakora manifestation bamagana ubwicanyi, ndetse ndabona n'abatarabikora batangiye kugenda babikora nka za Australia, ko barategura kuja mu mihanda kuja kugaragaza akarengane kabo, k'ibibazo turi guhura nabyo. Rero nkatwe turi diaspora, muze duhaguruke tuvuganire ubwoko, kuko ubwoko buri mu kaga, buri mu bihe bikomeye. Biriya ni ibitero bifite imbaraga, iyo biraswa mu bana, bikaraswa mu bagore, bisiga ingaruka nyinshi ku baturage. Uko niko byifashe, nuko umutekano ntawo. Reka n'ubundi tugaruke ku gisirikare cya FARDC. Raporo y'ibanga yagaragaje impamvu igisirikare cya FARDC gikomeza kugenda gitsindwa n'ihuriro AFC M23 MRDP Twirwaneho. Bagaragaje yuko iki gisirikare cya FARDC gifite intege nkeya mu micungire y'abaturage, gifite intege nkeya kurinda abaturage, ndetse no ku rugamba bakomeje kugenda bahanganiramo n'ino coalition ya AFC M23 MRDP Twirwaneho. Harimo nk'impamvu imwe ikomeye nyamukuru bagaragaje yuko bakomeza kugenda batsindwa. Iyo mpamvu ngo ni uko igisirikare cya FARDC kijana n'abagore ku rugamba, ku mafuro y'urugamba, aho bahanganye na MRDP cyangwa se n'uwo bahanganye uwo ari we wese, ugasanga bafite n'umuryango, umugore, abana. Tshisekedi Tshilombo aherutse kugaragaza yuko impamvu abasirikare bajana imiryango ku mirongo y'urugamba harimo impamvu y'uko ari ubukene, bakareba ahantu basiga abagore cyangwa se imiryango yabo, ndetse n'aho bari, cyangwa se kuvuga ngo umushahara bafashe baze bawucamo kabiri, umwe bawohereze umuryango, undi nawe bawukoreshe, bakabona ko bitavamo. Niyo mpamvu musanga abasirikare ba FARDC bajana imiryango ku mirongo y'urugamba aho bahanganiye n'ihuriro AFC M23. Rero iyi raporo y'umuryango w'ibanga wagaragaje yuko zimwe mu mpamvu zituma ikoresha leta ya Kinshasa icika cyangwa se icika intege mu rugamba bakomeje kugenda bahanganamo na M23, ngo ni ukubera yuko bakomeza kugenda bajana imiryango ku rugamba. Ibyo nabyo biri muri bimwe bituma bakomeza kugenda bacika intege, ndetse agaragaza yuko muri iyi myaka myinshi yose yagiye ishira, ubwo koresha leta ya Kinshasa yagiye yongera imbaraga nyinshi kugaba ku bitero bya AFC M23, yuko nta kintu na kimwe bigeze bageraho. Iri huriro ryakomeje kugenda ribirukana, ribakura ndetse no mu bindi bice byinshi bagenzura, usibye yuko AFC M23 mu gihe isubira inyuma, isubira inyuma kugira ngo bubahirize agahenge, bashakire bakemura ibibazo mu buryo bwa diplomasi, mu buryo bwa politike, ariko ku bw'imbaraga za FARDC ntaho barigera birukana M23. Rero ibi byose bagaragaza yuko ari intege nke za FARDC, ibi byose byo kujana imiryango ku mirongo y'urugamba nabyo ko bibaca intege. Rero ngayo nguko, mwakoze kubana natwe, mwari kumwe n'amakuru ugenda ubagaza amakuru 5 kuri 5. Ukakora subscribe na share na like kugira ngo ntimukaze mukikora amakuru tubagezaho umunsi kundi. Amakuru yacu nakagaruka.